Yes, misiyoneri, pasiteri nyine. Umva nkubwire. Ni wa wundi mwahuriye ahandi nyine mwaguraga ikibanza. Uwo nyine. Sasa rero ngufitiye inzu itagira uko imeze, umva, niyo wayimenaho ikize. Umva, ifite ibyumba 7 byiyubashye, salle à manger na salle isanzwe, toilette na douche biri mu nzu, afite n'ama annexe ukuntu gutya na gutya. Umva, noneho ushatse washyiramo ubusitani ukuntu imeze, umva, wanakwagura kuko ifite parcelle nini cyane. Wazaza. Wowe mbwira, n'ubu nafata akamoto nkaza kureba njye nkahakugeza rwose. Kuki? Nanga imbwa nkanga ngatorana n'abazicirira bwenge we. Ubuze ukuntu bimeze? Naka kazi kanjye ko kuba komisiyoneri biri kugenda bizamo igikeri. Ubu njye ndi kurangira umuntu inzu akarangiza ambwiye ngo nta kigenda. Ntarangira ikibanza ngo kiri mu mazi. Kandi se ugira ngo ni n'amazi, mwana wa? Are you sure, Emmanuel? Hano hari amabuye bakahita ishyamba, ahari ishyamba ngo ni ibishyitsi, ahari amazi nako ubutaka bwiza ngo ni amazi. Ubwo rero njye ndumva byanshanze rwose. Ubwenge ko nkuziho ubwenge nyine, gira hino, gira hino mwana wanjye, ko nkuziho ubwenge, ubu ndabigenza nte? Umva ngo tuba tuburira abantu. Tutubure abantu gute se kandi ndi kubahamagara akanyihorera? Igira impumyi. Ngo? Igira impumyi. Tuze dusabiriza baduhe amafaranga, wowe wigira. Ubwenge ndakwemeye, nigire impumyi, mfate agakoni njye mu nzira ngako tujya tujyana ubwo. Noneho ujye ubwira abantu ko njyewe ndi impumyi, papa ari impumyi, dusaba amafaranga. Nagukanuka ukomeza usinzira. Mbese ibintu wabitekerejeho umwanya ungana iki? Ibintu wabitekerejeho umwanya ungana iki, bwenge? Rega njye mfite umutwe urimo ubwenge. Oya, ufite ubwenge, uri uwasogenda kabure cyagosha. Reka nkwereke rero none ahangaha, kuko urabona nk'aya masaha abantu baba batangiye kugendagenda. Twe tugere cyo mu muhanda, ndebera agakoni, ndebera agakoni tugende. Ngo ndamutse usitaye waba wishe gahunda gutya, ni sawa? Ego. Turabatubura ntabwo inzara yatwitse. Ceceka, ceceka. Harabura kureba imbere se? Ntabwo ushaka kureba imbere ngewe. Ndikureba, ceceka. Ari kuza ameze ate? Ameze gute? Ni umuhungu. Gira nguriya ntabwo ari kukubona. Sinzira, sinzira, mbona komeza ugende. Nguyu. Uko muri kunkuta? Ntabwo twari twababonye. Bimeze bite? Bimeze neza. Papa wanjye ni umumwe kandi njyewe nijoro sitwari. Mwatutabara, ntabwo mbona. Ni ukuvuga ngo nijoro ntabwo mwari? Abagira neza rwose, mwatugira uko mutugenza. Kuvuga ngo nyine ngiye ndabahayo mfite kuko nta kundi. Mwakire nayo nuko nari meze. 100 kuko umuntu w'umugabo atanga 100 koko? 100, umuntu w'umugabo atanga 100 ari gufasha impumyi? Nzi umuntu yatanga uko afite. Atanga uko afite ko nukareba wowe uri gubusa 100 ryamara iki koko? Simba byarazamutse, isuka ntabwo umuntu abona uko ayigondera 100 koko. Gusa ubu nta nubwo Ntawe wagura nta n'umwana kigenda. irindazi wari Nta kigenda rwose, aho ujya wowe kuri nta kigenda rwose. Nonese kugura impumyi ubwiwe n'iki koko ari 100? Njye ndi impumyi ariko 100 ndarizereka. How many times would they tell you? You think say they wise? Hagati rero akantu k'umutuku n'akaziga ku ruhande. Ubwo rero wowe uburyo utanze 100 ntabwo byemewe. Ariko ubu ko Ariko umubyeyi iri ni 100 Ubundi ntabwo rero. wabaza umwana wanjye. Ntababona. None se kutamubwiye ko ninde umubwiye ko ari 100? Ndaryumvise gusa wariyoberwa koko, wariyoberwa. Nushaka ungenda ibikwiye ko itajya mu mufuka gusa wariyoberwa koko. Wihangane rero nuko nari ndifite. Kuko 100 wowe wariguha ryakumarira iki koko? Ntuzajya uzana amatiku, nta nubwo bazajya baguha. Batama nabo bazahume. Iyo menya ko ari nuko uteye ntabwo nari kuguha. Ahubwo nawe uzansimbura ube impumyi ko njye naguha menshi. Ariko nawe wishe akazi, wishe akazi, wishe akazi. Ubundi urebye gute? Akubwenge, reka nkubwire, iriya mbwa sinabaga ari ikigabo kirekire urugendo rwifashe umufuka wa gusa wagira ngo mana yanjye, ibintu mba ntashaka ni nk'ibi ngibi. Tugende. Ariko reka nkubwire, ujye ubabwira uti nimujya kuduha muhere kuri aya nibura gusa 100 ryambaye Ngaho uziko nta na gira, biswi gira, burimo. gira, ngaho gira. Tugende rero. Itaboneka. Ko ntari mu minsi, ko ari ukwijijisha, bitwaye iki? Okay, none nigira impumyi nyanya. Mweze umbwire. Ipantaro y'umukara. Mwadufashije rwose. Mubyeyi, mwadufasha rwose, mwadufasha mubyeyi. Twaburaye. Ntabwo duheruka kurya. Ni ukuri yewe, birababaje disi, si disi nanjye ko udufaranga mfite ari dukeya. Mubyeyi, uko ubigenza rwose uzangure na gusura rinete wenda. mama. Wayosura mukecuru. Nanjye gusura mama, yambwiye ko yarwaye. Ese muko uzabona umugabo ryari? Uzabona umugabo ryari se wa Iyo mukobwa we? umuntu ahumye se aba n'umusazi? Oya, ntabwo ndi umusazi, ahubwo ndi kwibaza izi ndumva ijwi ari irya gikobwa. None se kuvuga amagambo menshi cyane? No, oya, ni ukugira ngo ndebe ko nabasaba. Yewe, reka ndebe ko ari uko nakugenza. Ni ibibazo byinshi. Zana iyo ya 5. Ngo ngwiki? Iyo ya 5. Ninde wagiteka mutwe? Njye si ndi umutekamutwe koko. Papa, wamenye gute ko harimo iya 5? Simbizi rwose. Mwese ni impumyi koko cyangwa arabeye? Ni impumyi. Nimugenda sha, mureka guteka imitwe aho. Ako njye ni uteka umutwe, njye niyo mbwira ko Genda uteka imitwe. wagisambo, dore kiranareba gore. Ukareba ibaye wowe uteka Mwifashe imitwe. muva iwanyu muza guteka imitwe. Ndetse nigeze ndakwesabye, ndakwiyamye. Reka. Ngiriye wowe wa Ndamubitira. Ngiriye Papa. wowe, urumva? Muhite mutaha, mureka guteka imitwe mu muhanda, nta n'isoni. Zana amafaranga. Ku ngufu se? Soni, si ku ngufu, ariko nimba nagusabye. Wambaye bucongo uti ngiye guteka imitwe, aho wagira ngo ushake amafaranga Imvura ujye guhinga bikiri. cyangwa ujye kwikorera imizigo. Ngogendeye aho ngaho, abahungu nibo bakurongore, zibikora ubundi ukuze nk'ubutaka. Wowe se? Gakoga kanuye Wowe amaso. ntabwo wakwikorera umuzigo ngo Niko utware muzigo se njyewe amafaranga. ndi inyuguti ya i ko ari ihora yikoreye akabuye. Yego. Noneho gufata ikibando ni Ndamaze n'ikibando nyine nakibonye. Twigende. Tugenda se, umva bwenge ngereka ko bamanze nkasome. Wabaze nabi, urumva wayo. Nabi. Tugende. Bagore bo muri ADP n'abagira ntabwo ndi muri abo ngabo. Wumva wihagije wowe. Noneho wowe uri So mfanga 600,500. N'umugabo rero ko Mpereza amafaranga, mutanayampaye urogote kugira. Ntayo nguha. Mbasire nyangara gatako shoko kodira. Ubu nawe yagushutse rero wakana, jya ku ishuri. Utembura. Ku ishuri none se ahangaha. Umwishyura minerval, ndakera umwana. Ko kirere. Kera umwana. Buri munsi wowe. Sorry. Ngereka nkubwire. Reka twigendere tumwiyone, genda. Bwenge, banza umuhene, banza umuhene, banza umuhene, tugapfutamye nta gisambo we kabyinisha akabona mu irimbi. Reka bwenge, turi kureba, njyewe rero ntabwo nishe akazi. Urabona ukuntu wishakaza. Njye ntabwo nishe akazi bwenge, urabona inoti ya 5 nawe uyibonye nta kuntu utareba. None se reba ukuntu usa, ureba ubu ngubu se yaradi igiye kuduha amafaranga menshi yarenze na 5. Noneho nitubona uwundi nakomeza nsinzira ko nawe ujya njya kara hakiri kare umbwira amafaranga agiye gutanga n'aya n'aya, basi ntayavuga. Nawe 5 mbona ari menshi, mbona nta kuntu nabigenza rwose. Dore nk'imvura igiye kutunyagira ahangaha, nta n'ikintu tubona, gusa 100 ryatumarira iki? Ariko ntitubonye undi muntu yaje nabwo umbwire da. Hari uri kureba imbere se wowe? Nta n'urwanda kuko kariya gakobwa ni uko wanze no kugahenera ngo ugatere umwaku. Burya umwaku w'impinja uba ari umwaku ufite imbaraga.